Polisi y'u Rwanda ku bufatanye n'urwego rw'ubugenzacyaha berekanye abantu 13 bafashwe bategura gukora ibikorwa by'iterabwoba n'ibikoresho bagombaga kwifashisha. Polisi yatangaje ko abo bantu bafashwe ku matariki atandukanye ubwo biteguraga gukora ibikorwa by'iterabwoba mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Aba bantu basanganywe mu bikoresho bitandukanye benaga gukoresha muri iyi migambi mibisha. Bamwe bafatiwe mu mujyi wa Kigali, abandi bafatirwa mu karere ka Rusizi na Nyabihu. Abafashwe bavuze ko batumwe guturisa inyubako zikomeye mu mujyi wa Kigali zirimo Kigali City Tower, Downtown na Nyabugogo. Mu bikoresho bitandukanye aka gatsiko kafatanywe harimo insinga, imisumari, amatelefone, ibintu biturika na video bigishirizwagaho. Amakuru dukesha inzego z'umutekano avuga ko ibi bikoresho byifashishwa hakorwa ibiturika. Iyo bituritse, imisumari ngo niyo yica abantu. Umwe mu bafatiwe muri uyu mugambi witwa Mbaraga Hassan yavuze ko yinjiye muri uyu mugambi abifashijwe n'inshuti ye yari imaze kumubwira ko ugamije kwihorera ku bitero ingabo z'u Rwanda zagabye mu byihebe byo muri Mozambique. Nitwa Mbaraga Hassan. Umugambi wari umugambi w'umutwe w'abajihadiste wo muri Mozambique bari bafite wo gukora igitero inahangaha bakoresheje guturitsa ibisasu mu rwego rwo kugira ngo bihorere ku bitero ingabo z'u Rwanda zabagabyeho muri Mozambique. Ni ukuvuga ngo nanjye nashidutse ninjiye mu kintu mu buryo bumeze nk'ubufindo, navuga ko ari nk'ubufindo. Ifite mucuti wanjye kuzura yarari muri iyo gahunda agiye ntabizi, arampamagara kuri telefone arambwira ati hari gahunda nshaka kukubwira, ndaje ngusange mu rugo. Arambwira turi mu rugo, navuga nti ndi mu rugo. Aratega arahansanga, arambwira ati ngwino tuvugane. Turasohoka tujya hanze, arambwira ati hari gahunda inahangaha dufite yo kuhakora yo kuhatega ibisasu. Ati Amiri wo muri Mozambique yanyoherereje umuntu ufite n'ibyo bisasu uzadufasha no kuba twamenya uko babitega. Ati rero ubu ngubu ngiye kubonana nawe. Ati ubwo nimara ko nawe nzakubwira uko byagenze ejo. Aragenda nsigara mu rugo. Bukeye ku munsi ukurikiyeho arampamagara ati duhurire i Nyamirambo. Ndagenda duhurira i Nyamirambo, arambwira ati tuzamukane gake gake. Turazamukana, tugeze imbere avuga ati tega akamoto, ntazi ahantu tugiye. Dutega akamoto, mbona tugeze kurya nyuma hafi y'ahantu hari amarimbi mushobora kuba muhazi. Ubwo hari iruhande rw'urugo rw'undi mugenzi we bafitanye muri iyo gahunda, mugenzi we witwa Ismail. Gisi nari impazi. Twinjiye mu rugo mitambonamo Ismail n'undi mugabo umwe ntari nzi izina rye, ko naje kumenya ko yitwa Salimu. Ismail ubwo ahita adukaribisha, twicarana nabo hanze aho bari bicaye ku mukeka. Ahita atubwira ngo Amiri nabasobanurira uko bimeze. Ubwo Amiri n'uwo Salimu nyine twari tuhasanze. Salimu ahita atubwira ati mu ncamake gahunda ukuntu imeze, ati igisasu ukuntu dushaka ko kizagenda. Turashaka yuko tuzagifata tukagishyira mu gakarito k'amazi, twarangiza tukagerekaho n'ibindi bintu twaguze nk'ibintu nka za papier jenike cyangwa utundi tuntu two kugerekaho. Noneho umuntu akakijyana akagishyira mu iduka, akagishyira muri firigo. Ni iduka ngo curuza firigo riri hariya kuri City Tower, njye ntabwo ndizi, ariko ngo niho riri iryo duka. Polisi yagufashe ite? Yamfatiye mu rugo rw'uwo Munyakenya, aho ngaho icyo gisasu cyari kiri. Twagiyeyo ndabyemera rwose kuko nta kintu bambeshyeramo, ariko nkicuza ko nabigiyemo mpubutse ntabitekereje, kuko yambwiye nk'uyu munsi, ejo arongera njyana ku munsi wa kabiri, ku munsi wa gatatu niho twahise dufata. Nitwa Niyonshuti Ismail. Kwicuza ndicuza ku byo nari ngiye gukora, kuko sibyo. Ntago idini ya Islam idushishikariza kwica abandi. Icyo nigayaho nuko ntago nabashije gukoresha umutima w'inama wanjye. Iyo nkoresha kare ntago nari kujya muri ibi ngibi. Naho igihembo cyo ntacyo. Ubwoko nanjye simbuzi nkuko mwabibonye hariya. Nibiriya nyine twabibonye ko twe dusanzwe tubizi. Wabizanye yari Umunyakenya bari bohereje, aza bifite. Noneho aho twari twahisemo ni mu mujyi na Nyabugogo, kuri City Tower yo mu mujyi, na hariya kuri SP kuri ariya marembo y'imodoka ziva mu majyepfo. Inama ya mbere nabagira
mbere yo kugira icyo bakora banze bagisha inama umutima, kuko umutima wawe nta kintu ujya gukora uretse kubanza kukuburira. Icya kabiri, nibige idini yabo neza, ntabwo idini yacu dutegeka kwica cyangwa se kugira nabi. Icya gatatu, nibabona umuntu uwo ari we wese ubashishikariza ibi bintu cyangwa se ubibaganirizaho, bajye bamuvuga hakiri kare bataragera mu mazi abiri. Abantu 13 bafashwe bategura umugambi wo gukora ibikorwa by'iterabwoba mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Abo bantu rero bakaba barafashwe mu matariki atandukanye y'uku kwezi, kandi iperereza rikaba ryaragaragaje yuko bakorana n'umutwe witwa ADF, Allied Democratic Forces, ukorera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru. Uwo mutwe nawo bivugwa yuko ufitanye amasano n'undi mutwe wita ISS. Aba bantu bagiye bafatwa, ubu bakaba bagomba kugira ngo nyine bakurikiranwe. Iki nuko dushimira abaturarwanda batandukanye batanze amakuru cyangwa se bashoboye gutanga amakuru yahuzwaga nayo twari dufite, kubera ko n'ubundi mu nshingano dufite no gukurikirana ibikorwa byose byahunganira umutekano. Tukaba rero tubashimira mu by'ukuri uruhare bagize. Ishinga ntabwo ari amakesi yarangiye, ni iki ngiki cy'aba bantu bafashwe n'abandi bashobora kuzabitinyuka gushaka kubikora, ariko twavuga yuko polisi izakomeza gushaka amakuru, kurwanya no kuburiza mu bikorwa nk'ibyo byose byahunganya umutekano w'Abanyarwanda. Ntabwo rero twagira ngo tuvuge yuko tuzareba gusa ku byabaye cyangwa ibyahise. Ikibazo ni iki ngiki. Abaturage barasaba gutanga amakuru, barasaba gutanga amakuru no kumva ibyo ari byo byose bijyanye n'icengezamatwara, rijyanye no kubahindura imyumvire no kuba bakora iterabwoba. Tubabwire yuko nta shingiro bifite gukora iterabwoba, ntabwo ryahabwa intebe aho ryaba hariho hose. Impamvu wakwitwaza iyo ari yo yose, numvaga basa nabo hari impamvu bavuga, impamvu washaka kwitwaza iyo ari yo yose nta shingiro ifite. Abaturage ntibagomba kubyemera, ababibwira ntibagomba kubyemera. Ari amavideo agaragara neza uburyo bakangurirwaga gukora ibikorwa ndetse n'uburyo bacinzwe amatwara, arabigaragaza neza yuko mu by'ukuri nta n'ukwiyahura, uretse no kwica n'abantu gunganya umutekano ubwabo n'ukwiyahura. Ubu rero bakaba bari gukorerwa dosiye, bakaba bakurikiranwaho ibyaha 7. Icyaha cya mbere, gucura umugambi wo gukora icyaha, kuba mu mutwe w'iterabwoba, gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, kugambana no gushishikariza abandi gukora ibikorwa by'iterabwoba, gukoresha binyuranyije n'amategeko, ikintu giturika cyangwa ikindi kintu gihumanya ahantu hakoreshwa n'abantu, gusenya inyubako cyangwa uburyo bwo gutwara abantu hagamijwe iterabwoba, gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kuwujyamo. Ibi byaha uko ari 7, igitoya muri byo gihanishwa imyaka 7, ikinini muri byo kigahanishwa imyaka 25. Ubwo rero baramutse babihamijwe n'urukiko bishingiye ku byaha bahamijwe, ubwo urukiko nirwo ruzagena ibihano bazahabwa.